Wow. Icya kabiri ngo bwarashize. Ikindi cya kabiri ubuzima bw'abasore ni bwiza cyane. Ni bwiza cyane ku buryo ushobora no kubugwamo. Yego. Yego. Ura enjoyinga nyine. Buri free. Yeah. And everything which is free hari igihe kiba gifite castles. Ikintu kiri free inshuro nyinshi. Ni bwiza cyane. Yeah, check one two, microphone test. Yede mkombi ya good bad boy shata kula believer champion monster conqueror for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I leave, then if I love, and I love, then if I leave, the top shatter number one baddest, Rugamba Ivory. A number one baddest musician, vocalist, all the way from Kigali, Rwanda. Rugamba, Wagwan, big brother. How you doing, man? Umeze fresh. Cyane. Umeze fresh. Four. Umeze fresh. Bikomeye cyane. Umeze fresh. Umwe mu bajene bafunze neza, umwe mu bajene baparitse neza i Kigali, ni umupapa w'umwana umwe, ndetse n'umugore umwe. Umuryango wishimye kabisa. Araza kubitubwira kabisa, ariko nge ndishuba ko umuryango wa Rugamba Ivory uri mu miryango yishimye hano mu mujyi wa Kigali. Bimeze gute? Ni fresh. How is life? Ubuzima bwa how is parenting hood? How is nyine ubuzima bwo kuba umubyeyi? Ni ubuzima bumeze gute? Ubuzima bwo kugira umuntu ubwira amabanga yawe, ubwira ibibazo byawe, akabaza success yawe, ubuzima bwo kugira umuntu ukubyarira umuntu musa, ukabona guhaya umuntu musa, ubuzima bwo kugira undi muntu ubabara ukabwira ukamubwira iyo ndababaye akanabimenya wenda na mbere yo kubimubwira, ni ubuzima bumeze gute? Ni ubuzima umuntu aba yarigeze kunyuramo wenda kera akiri umwana. Urumva iyo ukiri umwana ubuzima bwacu bumeze gutya. Nubwo ngo mama wawe wenda ni wowe umenya amabanga yawe, papa wawe n'ubimenya iyo ukiri umwana, wasubiye kuba muto. Ubwo buryo bwiza bwo kubibonera uko bisa, wongeye kuba muto. Ivuri akoresheje filozofi ikomeye cyane. Hari abantu batari buze guhita babyumva. Ubuzima bwa muntu bwisubiramo. Hari ubuzima bwo kubaho dufite abantu bameze nk'aho badukontorora. Sinzi na mwacyumvise icyo kintu. Batumenyera buri kimwe cyose. Ubwo buzima tubuheruka turi abana. Ubwo buzima twongera guhura na bw'imbere iyo dushatse. Nicyo Ivuri ashatse gusobanura. Kabeza naho ngaho. Aho papa na mama bakumenyera buri kimwe, warira bakamenyaho icyo bagukorera. Barongeye gusubira muri buriya buzima. Wow. Umuntu utari muri ubwo buzima wumva abayeho gute? Kandi byakagombye kuba ari muri ubwo buzima. Azabujyamo. Ibyo ari byo byose twese tuba tugomba kuko. Niyo nzira, kereka hari izindi gahunda, hari izindi mpamvu bimwe tutazi. Zibayeho icyo gihe ni ibyago. Kandi inshuro nyinshi impamvu zirenze izo ngizo ziba ari mbi. Impamvu zibaho kuri icyo kintu zituma uwo muntu atinjira muri ubwo buzima. Ziba ari mbi. Ariko kuba Imana nyine ikomeje kukumeza neza. Agomba kubucamo. Rugamba Ivory ni umunyamuziki mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umunyamuziki ufite indirimbo nyinshi zikunzwe. Narababwiye ngo iteka ryose mujye mureka niba umuntu yakoze tumushimire. Ivory afite indirimbo imaze amezi 9 imaze kurebwa na miliyoni 4. Ho. I don't know if you understand. Niba mwumva how big that song is. Ni indirimbo ari kumwe na Butera Knowless. Afite n'indi ndirimbo yayibanjije nayo iri muri miliyoni 2. Afite imibare imeze neza, by the way. Ari mu bajene, ari mu banyamuziki bafite imibare ihagaze neza. Ku mbuga nkoranyambaga iby'umwihariko imbuga zicuruza umuziki, Ivory ari mu bajene bafite imibare ihagaze neza. Kandi numbers don't lie. Imibare ntibeshya. Mujye mugenda murebe imibare. Niba babwira ngo hari abantu barimo guhitinga ku maradiyo, wegenda urebe imibare.
Ntabwo ngo arimo guhitinga kuri televiziyo wegendeye imibare. Ntabwo ngo hari abantu batwitse kuri TikTok genda urebe imibare yo kuzindi mbuga zirimo gucura. Ibi urugendo rwe rwa muzika uruhuza gute n'urugendo rundi rw'ubuzima urimo urugendo rwa famiye ubihuza gute cyangwa ubibalansa gute kugira ngo byose ubashe kubibamo? Ntago ndi umuntu w'ubukoryo bwinshi rero byose kubihuza ntago bikinanira cyane. No muri iyi minsi nsigaye mfite umuntu umfasha mu bigendanye n'imiziki Gawuci. Aba ari arwana n'uruhande rumwe na bikeya, nanjye nkareba na bikeya bindeba. Famiye yo iba ifite umwanya wanjye mwinshi cyane ku buryo kuwukuramo nkajya mu kazi ntabwo gutesha ikibazo. Akazi ko ntabwo ari buri munsi, ni studio, ni promotion y'icyavuye muri studio nk'uko nguko. Ni akazi, ni weekend ngewe cyane cyane, ni amasaha makeya mu masaha agize icyumweru ngiye kubasha kuba. Ntabwo byananira kubijera, birahura nta kibazo. Birahura. Hari abantu benshi baba bibaza bati kubera iki inshuro nyinshi iyo umuhanzi cyangwa umunyamuziki ashatse umuziki usa nkaho usubiye inyuma, wowe niki wabivugaho? Umuziki, uyu muziki ubwawe ujya ugira n'igihe wisubiza nk'inyuma, niko nabitekereza. Ujya ugira igihe, ugira periyode, ujya wumva, nabyita nk'ikisi, wumva ushaka nko kuruhuka. Noneho ubonye nk'akantu gatoya kakuhuzamo uraruhuka. Ntabwo wavuga ngo urabireka cyangwa ngo ubigire ukundi kuntu biba bimeze, ariko uko byagenda kose aho gatayimu karagenda. Ariko music yonyine ubwayo niyo icreate, ntekereza ko ari icreating icyo gihe. Abantu by'umwihariko abafana b'umuziki, iki kintu you must understand this, iki kintu mucyumve neza, umuziki w'ubwawe ushobora gukreatinga, reka nyite nka free space ku muhanzi wa cyagiye mutarimo kubona akora cyagiye. Rero hari ibintu twebwe iwacu tugira ngo iyo umuntu atarimo gusohora indirimbo ngo aba yazimye. Umunyamuziki agomba kugira icyo gihe, igihe cyo kuruhuka. Ntabwo gishobora kubura, nta n'umwe utakigira. Ahubwo wakwibaza uti abahanzi bose ni uko bazima nk'umuntu bazimira mu buruhuka nk'umuntu, kuko nta n'umwe nta n'umwe utagira icyo gihe, nta n'umwe utakigira. Ese ubundi basubije amaso inyuma bakagenda bakareba, Lil Wayne ni umunyamuziki ubu ngubu wavuga ngo uracyabona asohora imiziki ka bihoraho? None se umunyamuziki na Rihanna na Beyonce nuko ntagiye musubiza amaso inyuma ahubwo ko muvuga ngo mufatira ingero ngo ku bazungu, kuki muta kukizo ngero zo mutazibonana, kuvuga ngo mufatira ingero muri Amerika. Ubu ashaheruka gusohora ryari? Rihanna aheruka gusohora ryari? Yarazimye se? Ubwo natangiye. Oya, umuziki wo creating. Oya, nk'ubu hari umuntu ushaka kujya kumva aravuze ngo Diplomate yarazimye. Urabyumva? Bro, Diplomate yazimye gute kandi afite imiziki? Ahubwo, come on man. Kandi hari n'abantu bajya. Ushaka kujya kumva umuntu aravuze ngo kare nk'umuntu udaheruka gusohora umuziki. Reba nka kiragiye Melody ataraherutse gusohora Soweto. Wabonye ukuntu bavugaga ngo yarazimye? What the fuck mwa? Byagenze gute mwari? Iminota ibiri ngo kandi noneho hari ikintu abafana mugomba kumenya, umuhanzi wese nk'uko muzi ukuntu umuhinzi ahinga umurima akavuga ngo ndahinze, akagira n'igihe cyo kurya, akagira igihe cyo kuvuga ati imvura izagwa, nimara kugwa bizera nzasarura kino gihe, noneho kubisarura ntibihagije nzanabyanika mbyumishe bize kugera igihe cyo kuribwa mbirye cyangwa mbijyane ku isoko. Iyo kintu murimo muracyumva, nuko n'umuhanzi ameze. Mu gihe bidahagije ushobora gutegereza n'imbuto zikugeraho. Nuko n'umuhanzi ameze, mu byumvije nuko n'umuhanzi ameze. Kuko umuhanzi iyo amaze kwinvestisa, iyo amaze gusohora umuziki, aba akeneye byibuze nk'uwundi mwaka cyangwa ibiri yo gucuruza wa muziki kugira ngo ntiwagire ikintu yinjiza.
kuko bafite imbaraga yashoye kuri wa muziki. You get? So twikomereze ivri. Ndagira ngo tubwire destiny uyu munsi ufite cyangwa icyerekezo urimo cyangwa inzozi urimo kuba mu uyu munsi. Mbere yuko uzibamo warazibonaga dusangiza inkuru ya mbere yuko uba mu nzozi urimo kuba mu uyu munsi ukuntu wari umeze. Ukuntu ndi kuba mu buzima busanzwe cyangwa ubuzima bw'umuntu. None ubuzima urimo kuba mu uyu munsi destiny yawe. Njyewe mba mu buzima bwanjye. Bwaba ari ubw'umuziki, bwaba ubw'umuryango. Njyewe ubu buzima meze nk'aho ahubwo bisa nk'aho ari njye wabo creating. Ubwo ngubwo urimo kuba mu nzozi ya mu nzozi kuko kanguhe nka example. For sure. Igihugu nakundaga kuva kera cyari Canada. Wow. Icyo cyari igihugu nakundaga kuva kera. Wow. Kera kabisa. Ikindi cya kabiri njye nakundaga imodoka ya Benzi y'umuryango. Wow. Ubyumve. Ndagira ngo utuntu duke. Y'umuryango umwe Imana nkumva ndayikunze ku buryo umunsi nayi ariko wigeze no gutunga imodoka y'umuryango. Umunsi nayitunze. Wowe wayitunze, urayitunze. Umunsi nayitunze. Urumva? Ni wo munsi umfite inshuti yanjye yabonye ndi muri iyo modoka. Ntaramubwira ko ari iyanjye. Yese menya ko ari iyanjye. Wow. Kuko nayimubwiraga kenshi cyane. Wow. You I like the spirit of confessing. You confess and you nuko nguko bimeze. In the name of what? God. Thank you so much. Ikindi umva ukuntu ubuzima ngiye mba ari bwo buzima bwanjye. Ijana ku ijana. Ikindi ngiye nakundaga uruhu nkunda ku mugore wanjye. Ni black. Wow. Cyane. Niyo skin njye nakundaga. Wakundaga. Nk'ukuntu njyewe nikundira brown skin girl. Ariko itari too much irimo hagati cyaye. Not too much. Wabitahuye. Ndabitahuye. Ubitahura mutama. Ubitahura. Ni urumva? Aho nyene tugeze. Ikindi. Na vanilla yari abizi kuva kera ko nifuza kubyara umwana wa mbere akaba ari umukobwa. Wow. Yari abizi. Wow. Aha. Inzu y'inzozi zanjye ifoto yayo iramanitse. Wow. Ubwo iby'ingenzi byose ni ukubyumva kandi ibyo byose wateguye bimaze kukubaho ijana ku ijana. Nta na kimwe kitari cyo. Wibarutse umwana w'umukobwa cyane rwose. Washakanye n'umukobwa w'uruhu ukunda n'ubundi cyane rwose. Urabyumva Canada wayikandagiyemo cyane. Oh my goodness. Njye mba mu nzozi zanjye bya nyabyo naje kwemera ko iyo umuntu avuga ikintu cyangwa guhitamo kumenya mu bintu byinshi wowe icyo uhitamo kandi ukanagifollowing icyo kintu ukigeraho. Iri somo muryumve neza riri spiritual. Muryumve neza biri spiritual. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu biri bwumvwe na bose. Ariko ntabwo ari umuntu wese ubyumva. Ariko turabifuriza ko namwe mubyumva. Niyo mpamvu turimo kubivuga. Ibyo biri spiritual. Niba hari ikintu cyisha abantu hano ku isi gikenesheje abantu, ni ukwiyaturaho ibintu bibi bakanabivuga ku rurimi rwabo. Ibyo bintu ni ikosa rikomeye. Niba hari ikintu gicishije abantu benshi ku isi bakaba batunze ibya mirenge atari uko barusha abandi amahirwe, no gukonfesinga ku rurimi rwabo ibyiza kuri bo. Cyane. Cyane. Niyo mpamvu tukababwira ngo ibingibi biri spiritual, ntago biri bwumvwe na bose. Ariko namwe mutari bubyumve turifuza ko mubyumva, niyo mpamvu turimo kubivuga. Mubyumve abantu basenga bo barabivuga ariko ntabwo babumva uburemere bwabo. Rimwe na rimwe hari igihe ava kuri church kuva byarangiye. Hari uyu munsi hari reka twigire isomo kuri iryo jambo rya Ivuri. Uyu munsi guhera uyu munsi niba urimo kurakira kino kiganiro ko murabizi ko kuri Yago TV show twihaye gahunda yo kujya dusharinga ibiganiro ariko birimo urukundo, ariko birimo n'isomo kandi rishingiye ku bumenya Imana ndetse no kubaha Imana no kuyimenya. Uyu munsi reka twigire rino somo kuri uyu munota. Guhera uyu munsi urimo kurakira kino kiganiro, tangira confessing ibintu byiza ku rurimi rwawe, atura ibintu byiza ku buzima bwawe, tangira wibonemo icyizere, tangira wiyature ibintu byiza uvuga no bigomba gukunda, birashoboka, nzagera kuri ibi, nzabikora. Tangira confessing amagambo meza, tangira wature ku rurimi rwawe ko ibyo bintu bizakunda uzabikora. Wapi yigabanye muri wowe? Wapi? Sha ubuse njye byakunda? Sha ubuse
Oya bibira ni ibya barunaka. Oya tangira uvuge ngo bino ni ibyanje. Tangira umve ko ari ibyawe. Mu izina rya Yesu tangira umve ko ari ibyawe. Mu izina rya Yesu tangira umve ko uwo mugisha nawe ari uwawe. Wikumva ko ari uwa Yago, wikumva ko ari uwa Ivuri, wikumva ko ari uwa runaka. No. Tangira wiyatureho ibintu byiza ku rurimi rwawe. Muri wowe harimo Imana. Kubera ku Imana mwitangira avuga ngo nuko turemu reka turemu umuntu ase natwe. Bivuze iki? Bivuze ko buri muntu afite Imana agendana nayo muri we. Ni nayo mpamvu iyo uhemukiye umuntu, uhemukiye Imana imurimo, nago bikugwa amahoro. Iyo ugambaniye umuntu mugenzi wawe ugambaniye Imana ariko we ntubimenye. So ibi bintu biri spiritual mubyumve neza. Ivuri iryo banga wari menye ryari? Narigiye twicaye turi kuganira na vanya nsanga ibintu byanjye byose byagenze nk'uko nabitekerezaga. Nk'uko wabyaturaga, nk'uko wabifinga, nk'uko wabivugaga. Subira inyuma. Turareba iki ngiki yego. Kandi cyarabaye ariko tutarigeze tugiha agaciro nyine. Tubona ko icyo kintu cyabaye. Ahantu ahandi hanaje kwibonera, wumva iriya modoka ya Black, wari wayitubwiye, yayitubwiye ayibwira Mento. Mento ni umuvandimwe twabanaga i Gikondo. Niwe yayibwiye. Uwo yayibwiye ntibyahita bimufata ijana ku ijana. Arambwira ati ariko hari ahantu nabonye imodoka ngo uyu nujye kundebera. Ariko ntabwo ari ukukurebera, iyi ni iyanjye ntabwo ari iyawe. Niyo mpamvu mpamagaye, iyi si iyawe, ni iyanjye iyi ngiyi. Arambwira ngo siriyete ndabwira nti pe, nyabwo reka dutesitinge turebe niba yujuje. Ari nzima. Wow. Numva nk'ibyo nta mbaraga nyinshi nigeze mbishyiramo ngo ngiye kugihigahiga wapi. Wow. Mwigiremo ikintu gikomeye hano, when you confess birinjira biraza. Ariko mujye mumenya ubwenge, mujye mumenya ubwenge. Kuko kumenya ubwenge ni ukumenya ukuri. Kumenya ukuri niko kumenya ubwenge. Kandi ukuri se ni iki? Ukuri ni Imana. Kuri ni Yesu cyane. Icyo gihe yahise yumva imodoka ariye. Mwibuke ko yajyaga bikonfesinga akavuga ati nkunda imodoka y'umuryango umwe, ninagura imodoka. Hari n'umuhanzi nigeze kuyibona ngira ngo naramurakariye cyane, ngira ngo ameze nk'aho yari yayinyibye. Uwo muhanzi ninde? Noya. Naramurakariye ndavuga ko kuki uno muntu antwarira imodoka koko akagenda kumva agiye. Ariko yirira uko narayihamagaraga. Tubwire nk'ibintu nka bitanu byahindutse. Narayihamagaraga. Urayihamagaraga. Wow. Tubwire nk'ibintu nka bitanu byahindutse ukimara kubana na Vanilla. Bitanu? Byambanyemo ubwoba. Kuko buri musore wese aho aba akagera aba afite ubwoba bw'ukuntu. Bwo kubana n'umugore ibintu bizagenda, bizaba bimeze bite, kandi ko agomba kumushaka. Ese nzamubona? Ese ubukwe nzabukora? Ese nzabyara? Ese nzagera gute? Buri wese aba yumva. Ese niba se bwo ubwabyo bizangwa amahoro? Ubwoba bwarashize. Wow. Icya kabiri? Ubwo bwarashize. Ikindi cya kabiri, ubuzima bw'abasore ni bwiza cyane. Ni bwiza cyane ku buryo ushobora no kubugwamo. Yego. Ura enjoyinga nyine. Buri free. Yeah. And everything which is free, hari igihe kiba gifite curses. Ikintu kiri free inshuro nyinshi. Ni bwiza cyane ku buryo ni kwa kundi kera ubundi abantu baryaga cyane washidukaga wahaze ngo ukagurisha mu musoto. Ubuzima bwa gisore ni bwiza cyane. Guca mu misoto ni bwiza cyane, ariko buba bwiza cyane kurushaho muri ejo hazaza kugwamo. Ibyiza rero ni uko hakiri kare ubasha guhita wavansa nyine, ushyiramo indi vitesi ugaterera, ugatangira kubona ko kurya ibihumbi ijana ku munsi bitakiri ibyawe. Yego. Ukamenya ko hari abandi bantu bakeneye ibindi bintu birenzeho ibyo ushaka. Urumva icyo gihe uhita utangira gushyira amaguru hasi, urumva hari ibintu byinshi urokoka. Nigena ndikubwira
ande kubinabibwiye mpamva nirije nagarukaga nabwo ngiye bwa rwambere ngiye mu ndege ako nkigira mu ndege urumva nyine yo utangiye kumva utangiye wow for the first time wagiye mu ndege nabwo hisi ujya mu gihugu cyawe ukunda wow favorite country we nibwo hisi yinjira bwa mbere ni unurira indege wow urumva ndi kugendamo nibwo natekereje ko ni indege ishobora kugira impanuka kwita ari ku butaka nyine ahantu iri hari very dangerous ubundi umuntu wese uri indege bwa mbere ahita yongera kwizera Imana biruseho hari andi masomo yigira mu kirere noneho rero sasa warabibonye ko mu kirere umuntu ahigira andi masomo ugera mu kirere ukumva rwose kumva atmosphere yakumize urumva none ikintu cyantangaje ni ukuntu natekerezaga famiye yanjye mu gihe haba hagize ikibazo kibaho urumva ni ukuvuga ngo niba icyo kintu mbona ko wenda gishobora kuba cyambabaza ariko gifite abandi bantu cyababaza cyane bivuze iki rero mfite ukundi kuntu ngoma guhitangabanya mu bintu ngiye gukora urumva risike ziragabanuka niba utekerezwa tugeza ko ikintu kigiye kukubaho kigomba ntabwo uragenda n'umuntu mu modoka aho bati genda gakeya genda gakeya genda ukumva nk'umuntu aguye uti genda gakeya nshaka ntabwo urabyara ntabwo aba akiri kwitekereza wenyine aba ari gutekereza abantu bose bamuri inyuma arumva ariko bihenda hose wowe ntiyagenda cyane kandi abona ibyo bintu bihari icyo kintu nacyo kiri mu bintu nafashe nk'aho kuri njyewe cyandinze wenda kuba nirukanka ngendera mu 180 aba naracitse nk'amaguru cyangwa narabaye ikindi kintu ariko ikaba impamvu ituma mbwira ngo ugabanye ikindi cya kabiri urabona ko mba mfite umubiri mwiza suyoka gusa neza kabisa akwitaho vanira akwitaho vitamine zose waraziboneye ku gihe imbuto urazirya njye nkiri umujene rwose ahubwo we numvise uri kurya umuneke nge imbuto ndazirya ari ukuntu ngiye ntabwo sinabonaga nabonaga urubuto nko kuri bonani wari ufite ishingiro ryo gushaka mbere yanjye pe ni ukuri ntabwo wari ufite ishingiro ryo kurongora mbere yanjye ntabwo napfaga kubyibuka ngo ngiye ahantu ngo ngiye kugura ngo pe ngiye kimwe mu bintu bidashaka kuba uri iwanjye buriya imbuto zirimo imbuto amata ushobora gusanga wenda utanywa amazi ushobora gusanga wenda hari ibindi bintu umuntu ashobora kuyatira oya hari ibintu nanjye nzi ntishoboye oya hari ibyo nzi pe oya ibyo bindi byose byo ndabishoboye cyakoze ngewe kunywa mbese ibintu bijyanye n'amafunguro ibintu bijya mu ndangi buranda bibara ntago ndi umuntu ukunda kurya ibintu nyine bitari ku murongo nkundi kumenya ibintu byagiye mu nda yanjye ibyo bintu yari no kurya byo pe kubyikemurira ariko hari ibintu nzi rwose ntashobora kwiha oya nibyo urumva nyine icyo gihe aya mushuwa kabisa ibyo bintu rero nabyo urabibona nabyo urabibona nyine ndashobora kwiha hari oke urumva niyo mpamvu usanga nyine umuntu aho umupapa ugasanga yabyibushye byagenze gute ugasanga hari icyahindutseho ni uko nyine iyo agiye kurya nyine abirya nk'uwari warabibuze arabivutagura kabisa iki kiganiro turimo kugirana kiri ni ikiganiro kirimo amasomo mu buryo kandi bubiri butandukanye harimo uburyo bwa busanzwe bw'imibereho hakabamo n'uburyo buri spiritual ku bantu basoma ku bantu bazi ijambo barabyumva ibyo turimo kuvuga ku bantu bazi ijambo ni nayo mpamvu ushaka ko tuza kwigiramo amasomo hano ariko by'umwihariko amasomo cyane cyane amasomo ari spiritual ujya Canada igihugu cyawe wakundaga bavuga ngo nifuza gusura Canada biza biba byaje gute hari inkuru zakurikiyeho numva abantu batangiye kukwataka bamwe bavuga ko ngo ugiye ngo kubonana ngo niba ari nande abandi bavuga ibi abandi bagira gutya ibyo sinshaka ko tunabitindaho ahubwo noneho wa munsi wo kujya Canada wari umeze gute ese waba waributse cya gihe uconfessing watura ibintu byiza ku nkibona visa kuko cya gihe nagiye n'ubundi maze nyimaranye igihe kinini kijya kubyira nk'umezi nk'umunani kuzamuka narimangiye kinini ariko nkiyibona mbese mbibona ko
atari ngiyewe kabisa uyihaye nase mbona ko ibyo bintu imana tube bifashika bi ikabishyira hari yawe ikambwira ngo noneho wowe ni wowe kugira ngo approving ko ugenda cyangwa utagenda ngiyewe na watunze imodoka sinzi igihe watunze imodoka ariko abantu benshi batunze imodoka nta n'ibyangombwa baragira yego ibyangombwa icyo gihe ugomba kubibona wow wowe urakora ukora ikibanza cy'ingenzi rero ngiye kuyibona byo ni ngiye wabihamagaye nabibwiye ni kwamuka imana irayiteretse hariya igisigaye ni ukuza nkayifata iyo mba numva ko bikomeye bitagira gute ubu ngubu bisaziye ahantu ntabwo iba ari iyanjye wow ugera Canada iki kintu cya mbere cyagutunguye ukigera Canada ukigera ku kibuga cy'indege kabisa ukuntu nexpectingaga ukuntu hameze siko nahibonye numvaga kuba nabasha kubona nk'ahantu hameze gutya atari ama etaje gusa bidashoboka kuko nkinagera ku kibuga nabonye imirima ndavuga hano hantu ubu ngubu imirima hari imirima ndavuga hano hantu ubu ngubu ku kibuga cy'indege cya Canada hari imirima iyo uri kujya kugwayo uba uca ahantu hari ahantu hameze nk'ahari hari ahatatuye hahinze hari amazi uri kubyumva ndavuga ubuse ntabwo nyobye ubu ngubu ntabwo haba ari nka gatsata nguye ahantu niho siho ntabwo wari shuwa navuze ni ubu ngubu hano hantu niho nagombaga kuba ndi ntabwo wari shuwa nabonye aho hantu ndavuga niko ahantu ngeze niho nashakaga ntabwo ofete urabona ko akunda abarokore bavuga ngo tuzagenda wenda nko ku nyanja z'ibirahuri yego urumva imaje baba bafite y'icyo kintu niyo imaje nanjye nabaga mfite yaho ya Canada handi ukuvuga ngo ntabwo bishoboka ko wenda kuhaba nabona igitaka kandi ndabizi ko ari abantu benshi babyumva gutyo ko igitaka kitaboneka ariko ngeze yo mbona ni isi nyine ni isi isanzwe ifite ubutaka ifite amazi hari abakire hari abakene mpabona abasaza bari ku mihanda nk'abana bacu nabo bari ku mihanda byose ndabibona ndavuga aha ubuzima rero ntabwo imana iyo ubwayo ifite iba yarabaransinze ntabwo yabaho ibintu byose noneho ngeze nagize n'ibyago byo kuhagera sino irangiye ibinyabuzima byose ibimera byose biba bimeze nk'ibyapfuye biba bimeze nk'impeshyi yacu nta kintu na kimwe green ntayo nabonaga nta green rwose nabonaga hari hawumenye imiti amababi yaraguye ibintu byose ndavuga ahangaha sasa niho bavuga niho hantu hadasanzwe bavuga nanjye numvaga hadasanzwe mu mutwe wanjye oya urumva rero nyuma yaho noneho icyiza cyawe nuko nahavuye n'ubundi sama isa nk'aho igiye gutangira noneho iyo igiye gutangira kubera ko akazuba kaza bya bimera byose birongera ya girini bikaboneka noneho ukabona ubwatsi amajaride ntayo nabonaga mbere amajaride ukayabona ukabona ibintu byose biri kwera kandi mu gihe gito ni gutya niba ari igihe cyo kwera bihita byera niba ari igihe cyo kunywa bihita byuma kandi urumva twebwe iwacu biri baransite niba akazuba kagiye kuza karaza gakeya kongera asubiramo akavura hajye nta kintu kidafite icyo gikennye nta kidafite icyo gikize narabirebye ndavuga nti oke usibye wenda ko abantu bahaza bakakura amafaranga ariko ibintu byose ni ibisanzwe amwe mu masomo nk'abiri atatu wigiye Canada uburyo uvuga uti nayasangiza n'abandi bataragera hariya icya mbere ni uko umuntu ugiye hanze kuriya abantu benshi bashobora kugira ngo ni umuntu nyine urenze abandi ariko nasanze nyine byose kuko nta kintu kirenze navuga ngo nagezeyo ngo mpitambo ngo umuntu udasanzwe ngo ku buryo wamucuzinga mu bandi ngo ukamukuramo
ariko nanjye nuko nari mbizi nari mbizi ko nyine nimba umuntu agiye ahise aza ari shaba ubwo success yageze ibintu byose yayibonye hari umucuruzi ushobora kurangurira aho ngaho hari n'ushobora kugenda hari n'ushobora kugenda bakamwiba uwo aha ngaha akabibona byose nyine biterwa ahubwo igikurikiye n'iki igikurikiye n'iki igikurikiye n'iki igikurikiye n'iki iryo ni isomo wahigiye namaze kubona ko nta kintu nyine kirenze kiba gihari usibye ko wenda wewe ujyanye n'umuryango wawe mukagenda mugatembera ugiye mu kazi ugakorera amafaranga ukagaruka nibyo ariko ubona gukomeza akaba umuntu usanzwe icya kabiri cyadanje nyine ikintu utazi ntabwo ubukize narinze mvayo ntamenye umuhanda unyura ntashobora no kuvana ngo ngere kuri sonatibe ngo nongere ningarure hano kubera imihanda myinshi umuhanda urancanga ndavuga nti umuntu aba agomba kwiga kandi buri wavukiye igikondo njye ni umunyamujyi ngayibaze niba byarakunaniye ubwibaze njyewe wavukiye uganda nkakurira tabakwe nawe wageze kigali urayikaba wakamburumeta kigali wayigezemo urayizonga ubona ikibazo no kuva mu rugo avukiye igikondo no kuva mu rugo ureba inyuma ngo nugera ahantu ubona utabona uhita ugaruka wirukanka kubera imihanda kwiga ni byiza kwiga ni byiza cyane nkanjye ntabwo nigeze menya akamaro ka map cyane kuva kera kubera ko wa mugani kubera kuvukira hano ahantu hose nabaga amazi nta bya map ariko naje namaze igihe ndi kureba no kuri map nkabwira nti byibuze igihe umuntu azagaruka cyangwa azajya n'ahandi hatari hano azajya abasha no gutembera iyo batamfataga akaboko sinatemberaga nta munyamujyi rero uhari ikindi kintu cya gatatu cyangwa cyakangahe wigiye hari uvuga uti ikindi nabonye njye narinze mva y'ibiryo byaho bitaryoheye kandi nkumva umuntu wahari kuvuga ko ibyo bimuryoheye undi yageze hano nawe yumva ibyahangaha ntabwo bimuryoheye mpita nsanga umuntu uko byagenda kose uko byagenda kose nta kujajinga ibintu n'ibibi ugendeye ku byo uzi ikintu uzi ntabwo ariyo last point ntabwo ariho hanyuma hari abandi bazi ako ni akantu ko ku biryo gusa hariya urageze usanze ibyo turi kurya ni bimwe ariko byanze kundyohera kandi uriya ari kubivutagura nkumva none n'inzara iranyisha none twazana iwacu nanjye ibyanjye nkabihamya nabinzara ikamunanira twashaka guhuriza hamwe ukuntu tubyumva ugasanga buri wese arakurura yishyira igihari rero ni kimwe naje gusanga nyine kugira ngo ushake guhitiramo umuntu ikintu ni bibi choice y'umuntu yo ubwayo ni nziza nkamenya ngo niba mpisemo kuririmba ibi nibyo mpisemo kubera ko ibyo birandyohera kandi hari undi muntu biryohera yego niba mpisemo ko nzaba umukino n'ababyeyi bakunda gushaka guhitiramo abana kandi buri muntu agira choice nawe ubonye ko umuntu agira choice narabibonye rwose niho hantu nabiboneye hano ntabwo numva ukuntu ntateka ibirayi ngo umuntu wese uri mu rugo arya ibirayi harimo umuntu ushaka kuba yarya wenda nk'ibitoshye wenda bukene butezamo ugasanga mwese murasaranganyije muri ifunguro rimwe ariko burya umuntu afite ukuntu ahita yikinguke kabisa I understand aho hantu arabibonye biri mu bintu byatumye noneho ngiye bakanyumvisha ukuntu ibyo biryo nabirya bikangura pe hakaba nubwo nshobora kumara n'iminsi ibiri wenda ninywereye nk'amata cyangwa ndiye nk'ikindi kintu hoteli turimo mu gitondo bakampa breakfast yaho ikangura pe ubwo habaga hariyo iki ivri imana ni ibirayi ni ibintu bisanzwe batetse gusa ukuntu butandukanye ariko twe tubiteka nta kindi wabijya ukumva nta cyangwa ukumva nta buryo kandi nareba abandi bantu bose nkabona bahatwitse bameze neza buri wese arishimye ku giti cye ndabaga rero buriya nawe inange iyo nshatse guhatira umuntu gukora ikintu nshaka nuko nguko abameze nka kuriya kuntu nari meze ngiye ngomba gukora ikintu nshaka
uko nshaka kikarangira ubwo nkishye nabyumvise nimukaduhitiremo ibyo dukora man wahitiramo umuntu ikintu akora uko umuntu ibyo kurya ahubwo ukamera nk'umuntu umuciye nk'akaguru akumva yagukwepa niko kwa kundi ndi kugubwira nti wafashe intebe ukayigira utya kandi nayo hari ukundi urimo kuyibona kandi uri kuyibona ukabona ibyo birakubereye ugapushi ugashaka kunca umutwe kubera icyo kintu cyakubangamiye byumve ko nanjye kimbangamiye kabisa kuko ibiryo byarambangamiye kandi ukeneye kurya kandi nkeneye kurya wabayeho ute muri icyo gihe niba utarashoboraga kurya ibiryo byo muri Canada njyewe amasnacks njyewe nta kintu ntwara nibyo wiriraga amata yari ahari ndayakunda kandi amata ni meza amakeke yari ahari aryoshye amandazi imigati inkoko yo ntabwo nayikunze cyane nageragezaga ariko n'ubundi ntabwo bivuze ngo nahise mbireka igihe nasonzaga cyane bashyize ahantu mbasha kugera numvaga igiye kumpitana nkarya ibyo ari byo byose iyo umuntu abonye viza cyangwa guhabwa ibyangombwa bituma asura igihugu yakundaga yakuza akunda hari ibintu bavuga ati ngomba kuzabikora ibi bintu ngomba kuzagira gutya bimwe mu bintu wagiye wumva ugomba gukora muri Canada byari bihevure ngomba gukora hari ifoto nkunda hari ifoto nkunda umuntu uri muri Canada ariko igihe yaba hari ubukonje yambaye igikoti yambaye furari yambaye ishapo yambaye amaga tujye tubibona ko umuntu ari hanze ntabwo ntabwo byashobotse kubera ko izuba ryari ryinshi cyane bagiye bishakira iyo foto ntabwo byashobokeye ku buryo na videwo rwose kuba bitarajemo mbamo nari akantu kaburamo iriya foto kabisa hari abajene bakuru kabisa bambaye ibiboro bigera nk'ahangaha ibibote ari mu gisino cya danje yambaye urukote rwenda kuba nka shokora ari gisino buri wenda nko kumwica ariko wari urukote rwenda kuba nk'urushokora rurerure ku gifurari hari n'igihe babakurota n'urukote nyine n'urugofero ebantu ukajya ubona isura yonyine iriya foto niyo washaka siya danje ariko jada arayibuze kabisa ariko uzayibona uzayibona kabisa izuba ryendaga kumbera uzasubirayo kabisa nibyo hanyuma ikintu kimwe uzi uri shuwa ko urubyiruko rw'i Kigali ruba rutekereza kuri Canada ariko waje gusanga ari ukubeshya kimwe ko bavuga ati iki kintu nyaboneka niba mwese mwarishyizemo iki kintu naba mwarishyizemo ko bimeze gutya ni ukubeshya njye narahigereye ndabireba kimwe cyonyine ni uko abantu bose bazi ngo bageze Canada bareta barabona ibifaranga ngo bagende wapi hari amafaranga uyabona wayakoreye konte zacu ziba zenda kungana amafaranga hariya ukuyaruhira hano ni nako uyaruhira hariya ukuyaruhira ni ko uyaruhira hariya n'akazi karabura nk'uko hano kabura kandi koko abajene bose bishyizemo ko ngo abantu umuntu wese ugiye muri Canada cyangwa Amerika ngo ahita abona akazi kandi gahemba neza ariko ushaka ako kazi bigusaba gukora cyane gusa nyine icyiza nakibura ejo ndimo ngana n'umuntu umubwira ati ebantu mu minsi iri imbere kubera sisiteme ya AI yaje mu minsi iri imbere n'akazi kari gahari kagiye kubura noneho umuntu arambwira ngo kagiye kubura ngo karahari se ngo kagiye kubura ngo akahe
akaye akaye kazi ko kashize oya nako ahantu hose nibimwe rwose nibimwe icyo kintu abajene benshi bakibeshya kandi nibimwe uzayabona wayakoreye niba rwose ufite niba ari bwo utekereza ko uzayabona kora ubu ngubu rwose aho uri hose kora pe bimwe mu nkuru zagukurikiye bamwe batagiye gukora ibi bamwe batagiye gukora ibi agiye kugira gutya wowe wabibonaga gute byabaga ari bibi byabaga ari bibi icyizere nyine bameze nk'abantu batagufitiye icyizere icya mbere ni uko batekerezaga ko wenda nzagenda nka ngo ukagumayo ngo aratorotse kandi ntabwo ari ugutoroka ngiye nkagumayo ngiye se wenda nkabona akazi nkabona nyine hari ikintu cyo gukora ntihari n'abandi se bagiye batari n'abanyamuziki bakagenda bagakora kuki wa mugani icyo kintu bahita bumva ngo ni ugutoroka ariko kuki ugiye kumva ngo ni ugutoroka ubu umuntorotse iki wenda uri gutoroka ubuzima ntacyo ngenda bantorotse iki meze neza ngiye meze neza nta kibazo mfite ubu ni nigira muri Amerika ejo bundi uzavuga ngo ndatorotse ubu none ubu se ngiye kujya muri Amerika ngiye kujya za Canada ngiye kujya za Paris ngiye kujya za Australia ubuse muzavuga ngo natorotse ngiye gutorokera aho hantu hose rero ninge nubwo nzatorokera Canada ntorokera Amerika ntorokera Australia ntorokere I Paris ningera yo mite ntangira no kwiga igifaransa yite nandika mu gifaransa ati natorokeye I Paris nta gifaransa nzandika gute mbwira nshaka kuvuga ngo natorokeye I Paris mbwira hakurya mbwira hakurya ngo isi se Paris hakurya mu hakurya mu gihugu niko we nibyo ubundi mane twako tubatumeze neza tuba twatoroka icyubu urabutoroka iki igihugu cyacu kirahari gifite amahoro twamaze gutora perezida niba bakubwiye ngo genda niba bakubwiye ngo genda niba baguhe visa bati genda rwose dere Canada yakonfirimye nawe turabona rwose nta kesi yo gufunga kuriho nta kibazo na kimwe nta kibazo ufite nta gire Canada gire muri Amerika nta muziro n'umwe ufite ukubuza kugenda genda umva ukabona inkonko bo ejo bundi ngenda abandi muri Amerika ejo bundi kabisa reka mbarabure abandi muri Amerika nishaka nzahita nambuka nigire na Canada buraturutse ufute oya ushaka kugenda nyine urushaka kugenda wagenda sinzi impamvu wabyita gutoroka wagenda ukagira ukareba ibyo ureba wabona ukiga ukiga yes kuko ubu ngubu ukuntu umeze wowe ntabwo umeze nk'umuntu ukiri hano I Kigali neza abanyamahanga bari gukorera business hano baratorotse bari abazungu baje gukora baratorotse batorotse iwabo ubona business wayakora wayakora nta kibazo ubona wahiga wahiga nta kibazo weak people kandi ntabwo umuntu aba yagarutse kubera ko ngo bavuze ngo ngurityo ngo nagute ahubwo nyine nta kintu wabonye cyo kuhakora ibyo wagomba kuhakora byarangiye uratashye bitarangiye wakora niko bimeze nacyo tugarukiye ku ndirimbo yawe nshyashya ni indirimbo ivuze iki ku buzima bwawe indirimbo wa yahuriranye neza n'urugendo rwe rwo kujya mu gihugu cy'inzozi igihugu warotaga kugeramo indirimbo yaje ihurana nyine no gusubiza kuko reka mbyite nk'ubuhanuzi igendo ryawe risohoye mu ndirimbo zose wari ufite kuko Evelyn ndabizi ko ufite indirimbo nyinshi zirenga icumi ariko kukira ndirimbo ariyo wahisemo kuvuga ngo reka abe ariyo ndirimbo nkorera hano muri Canada amashusho y'inyafatirano muri Canada iriya ndirimbo ivuze ibintu byinshi iriya ndirimbo buriya na Vanilla yarayikundaga iriya ndirimbo njya guhura na Gauci niyo ndirimbo nanjye gushutinga ibintu byaduhuje irandirimbo ni kala urabona hameze iminsi hadutse indirimbo ziri fast zifite groove nyine zihuta niho nakoze nge nyine kandi yagenze neza niho nakoze over nayo yagenze neza over iri muri miliyoni ubu ngubu tuvugana yagenze neza urumva ariko bituma hari kala ngira yanjye isigara itakara kandi iyo nayo ni wenda tuvuge ko atari abantu benshi bayikurikira ariko ikurikirwa n'ab'ingenzi nanone ba bantu beza batari bujye mu maclub batari bujye bari mu rugo iwabo yego urumva
en fait igera mu mutima m'imbere numvaga rero indirimbo ya mbere ngomba gukora ari kala yanjye nitaye ko ari igihe cyasama nitaye ko ari uze mu ishusho yawe nyine nka ivuri ya yindi yanjye apana kugendera mu bintu bimwe ngongo kubera ko ngo tugere muri sabango hagomba gusoka indirimbo ngo zidunda yeah I like the energy I like the spirit ubwo rero ibyo ngibyo biri mu byatumye tuyishitamo kandi twagombaga rega no kwishutingira na Dubai afite umwaka twagomba gukora indirimbo ko bya ko bimeze kose ya yindi ya image yanjye ukiye no muri comments urabibona ko nabantu bamamagaye wa wundi wa mbere nyine bakunze waririmbaga za ndirimbo z'urukundo zigenda buhoro ziryoheye amatwi zifata ku mutima yego rero n'ubundi nibo bamamagaye mpita mbibona ko uko byagenda kose nubwo wenda hari ibijya ku muhanda bigasakuza cyane ariko dukeneye no kujya nkeneye kujya mbalansinga niba byose mbishoboye ni byiza nkeneye kujya none umenye uko mbijyana iyi rasohoka ryari kugira ngo wundi wakunze cyangwa icyo nawe Nindirimbo ije ikurikira iyihe ndirimbo ijikurikira over imaze kuregwa n'abantu basaga miliyoni ku rubuga rwa YouTube rwa Ivory ni channel ya Ivory ariyo Ivory official ifite ibihumbi 56 mu minsi ibiri ni indirimbo yenshyashye yitwa Forever channel ikurikira n'ibihumbi 127 wow congratulations man congratulations buri umunyamuziki wese uri hejuru y'ibihumbi 100 by'abasubs mujye mumubwira congratulations man abasabuzi kubabona ni mukabone ngo twebwe ngo yago TV show ngagaze mu 500 ngo byango nabantu ngo biroroshye ngo bira oya umunyamuziki wese hano mu mujyi wa Kigali hano mu Rwanda ufite abasabuzi bari hejuru y'ibihumbi 100 mujye mumwubahira icyo kimwe mujye mu congratulations kabisa indirimbo yitwa over yari yabanjirijwe na njye nyine ifite maze kurebwa na miliyoni enye mu mezi 9 wow twigarukire ku ndirimbo Forever uti ari umudamu wanjye arayikundaga mu mahitamo twagombaga kugarura Ivory wa undi abantu bamenye bakunze wakoraga indirimbo zimba mutima indirimbo z'urukundo uyu munsi indirimbo imaze iminsi ibiri imaze kurebwa n'ibihumbi 56 abantu ni benshi mukomeze mugende mwumve iyi ndirimbo muyisharinga ifite video nziza na audio ni nziza cyane tukana ku musozo Ivory uyu munsi ubona umuziki nyarwanda umeze gute ubona bimeze gute abanyamuziki bashyashya binjiye abajene barimo gukora cyane ubutitsa back to back umunsi ubona gute ibi bihe ariko ibi bihe n'ubundi bibaho by'uko abanyamuziki babaho bashyashya nabo bashyashya bazajya basaze haza abandi bashyashya umuziki wo mu Rwanda ngewe nkureba mbona uhagaze neza urabona abahanzi bakuru none nabo barimo barasohora indirimbo nta kibazo amakolabo aratangwa nk'uko umvuga abantu babivuga balance irimo ntago nta kinyuranyo kinini kirimo mu bashyashya n'abamaze igihe message yawe ku banyamuziki bagenzi bawe message yawe ku ba content creator bose kuko ubu uko byamera kose ngewe hari uburyo mfata nk'umunyamuziki ariko noneho kandi narango fata nk'umu content creator ejo cyangwa ejo urushaka guproducinga filme ushaka kuba executive producer wa filme runaka ushobora kugira n'ibindi bintu bisangamo as long as ubarizwa muri creative industry murumva nta limit ufite abantu bavuga ngo uyu bamubona nk'uyu nge narababwiye ati don't call me a musician ngo ndi umunyamuziki ngo wa danger oya cyangwa ngo munyite ngo mu youtuber no ngo number 1 oya ngiye mujye munyita content creator anytime nabyuka mu gitondo ngiye nkahita njya gusinyira gasoji kabisa nkahita nikinira agapira nkahita mvugana na Kenny sagahita nsinyisha muri gasoji nkahita mbakubita amacenga arangagena n'abatsinda n'ibitego ubona umunyamuziki uko byagenda kose ubwonko burafunguka nta munyamuziki w'umuswa uburyo upfa kubaho asante ubwonko burafunguka niyo mpamvu rero wabashije kumenya ko ubwonko bwawe bwafungutse bukoreshe nk'aho bufungutse wibufunga ngo ufungire ku kintu kimwe ugomba kuba open mind ntabwo ugomba kuba kwifata ngo ube umuntu nyine udashaka gutekereza gutekereza hari igihe umuntu bimuvuna hari uwo bivunerera agahita arekera aho ngaho vunika wongere utekereze indirimbo utekereze nk'uko wabivugaga ushobora kujya gushiduka umuntu
hari abantu bagiye bari ku muziki ugasanga bakoze indi brand nini cyane se Cristiano narangiza umupira ubira ko muzamu utekereza ko muzamusanga muwa basaza azajya kuraninga business zine kandi zikore zicemo ibyo bintu ni ibintu akora n'ubundi ari mu kibuga sibyo se Yannick Noah se nihagaritse muziki ntiyabaye nkugendesha muziki gakeya ntiwamubonye naza gukina tennis tennis yego none kubera iki nyine umunyamu icyo gihe ufite kandi abanyamuziki bagira umwanya mwinshi yego umeze nkaho wanapfubusa yego abanyamuziki nibo bantu bagira umwanya upfubusa mani mu masekiteri yose abanyamuziki nibo bantu baryama amasaha menshi nibo bantu baruhuka umwanya munini nibo bantu eh bro ko izindirimbo kongera ugasura indirimbo nyuma y'umwaka ukaba nta kindi nayo indi business urimo wiryamira rompe ibyana amayoga pari twakora ibintu bibiri mugahita mutwe ivuri baririmbire kuri forever katwigendere baririmbire kuri forever katwigendere baze kuyumva kuri ntona ya man twigendere baze tubagende rinki riho rinki riho rinki riho murakoze.